bikomeje kugenda bibagezaho amakuru yirukanwa mu mirimo cyangwa ihagarikwa mu mirimo rya Bamporiki Edouard yakomeje kugenda kwirakwira kubitangazamakuru bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no kumbuga nkoranyambaga gusa ubwo uyu mugabo byagaragaraga ko yamaze guhagarikwa mu mirimo ye dore ko ari itangazo ryaturutse mu biro bya Minisitiri w'Intebe ariko rikaba rivuga ko ari mu izina rya kunyakuba Perezida wa Repubulika Paul Kagame nyine akaba ari we wahagaritse uyu honorable Bamporiki Edouard ku mirimo ye nk'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko n'umuco akaba rero yamaze guhagarikwa amakuru angiraho muri aka kanya breaking news natangaza neza neza iby'uyu mugabo yazendetse naho ubu ngubu afungiwe tukatugiye guhagarukaho gatanu kuri gatanu twihuse cyane amakuru yakomeje kugenda acicikana avuga ko umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko n'umuco Bamporiki Edouard yahagaritswe ku mirimo ye kubera ibyo agomba kubazwa akurikiranyweho tugiye kububagezaho ndetse na imbu imaze gutangaza itangazo ryashyizwe ahagaragara n'ibiro bya Minisitiri w'Intebe rivuga ko umwanzuro wo guhagarika Bamporiki wafashwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika amakuru yihagarikwa rye yatangiye gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga mu masaha ya nyuma ya saa sita ni kuri wa kane gusa nta gihamya cyari cyakabagiye hanze cy'uko uyu mugabo yamaze kwirukanwa kuri gahunda byari byitezwe ko atanga ikiganiro mu muhango wo kwibuka abahoze ari abayobozi ba mijema Minisiteri yari y'urubyiruko n'amashyirahamwe baze Jenoside yakorewe Abatutsi byari kandi biteganyijwe ko atanga ikiganiro cyitwa twahisemo kubumwe mu muhango wo kwibuka abari abakozi n'abayobozi b'iyo Minisiteri gusa yakuwe kuri gahunda ku munota wa nyuma asimbuzwa nk'usidewo ku mbuga nkoranyambaga rero niho hakomeje kugenda hakwirakwizwa amakuru avuga ko Bamporiki yatawe muri yombi uyu Bamporiki rero kuri izo mbuga nkoranyambaga yaherukaga kwandikaho amagambo agira ati ubwenge buza ubwenge kuri iyi Twitter abanyarwanda noneho bakomeje kugenda batanga ibitekerezo byinshi bitandukanye nyuma yuko atawe muri yombi ubutumwa yari yabusangije abamukurikira saa 5:36 z'ijoro kuri uyu wa gatatu tariki ya 4 Gicurasi 2024 ukuvuga ngo nibwo butumwa bwa nyuma yaherukaga gushyira ku rubuga nkoranyambaga rwe rwa Twitter uyu Bamporiki watawe muri yombi tugiye gukomeza tugarukaho ibyo ya ari gukurikiranwaho ni umugabo w'imyaka 39 akaba yaragizwe umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko n'umuco mu mpinduka zikomeye zakozwe n'umukuru w'igihugu kuwa kane Gushyingo 2019 mbere yari umuyobozi w'itorero ry'igihugu umwanya yagiyeho mu 2017 ubwo Perezida Kagame yari amaze gutorerwa manda ye ya gatatu hari hashize imyaka ine rero Bamporiki ari umudepite n'umwe mu bayobozi bo mu Rwanda bakundwa n'abantu b'ingeri zose kubera uburyo atambutsa mu butumwa mu mvugo yagisize cyane ko ari n'umuhanzi yakunze gushishikariza urubyiruko gukura amaboko mu mufuka rugakora rukiteza imbere kuko nawe yabigezeho yatanze ubuhamya bw'uburyo yashoye ibiceri 300 none akaba ageze kuri miliyari Bamporiki Edouard yavuze kwa 24 kwakira mu gihe cy'imyaka 83 mu karere ka Nyamasheke aho ni mu ntara y'Iburengerazuba akaba afite impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu by'amategeko yakuye muri kaminuza ya Kigali yigenga ya Iyurika n'umwanditsi w'ibitabo umusizi umuhanzi umukinnyi w'amakinamico na filime gukina filime rero abifite n'ibihembo bitandukanye birimo n'icyo yakuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 2003 ubwo yari afite imyaka 20 yonyine yatangiye kumvikana mu ikinamico yatambukaga kuri Radio Rwanda Urunana ibi byamugize icyamamare nk'umunyemano warufite imana idasanzwe mu gukina filime muri 2013 Bamporiki yatorewe kujya mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite aza kuvamo agirwa umuyobozi w'itorero ry'igihugu nyuma mu 2019
umukuru w'igihugu amuha inshingano zo kuba umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco. Twihuse cyane ku itangazo ribu imaze gushyira hanze itangaza ko Bamporiki Dore wari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco akurikiranyweho ibi byaha bikurikira: akurikiranyweho icyaha gikomeye cya ruswa n'ibyaha bifitanye isano nacyo. Iperereza ku byaha akurikiranyweho rikaba rikomeje mu gihe afungiwe iwe mu rugo. Andi makuru akomeje kugenda acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, akavuga ko uyu Bamporiki Dore yatawe muri yombi nk'uko BBC yabitangaje, ngo akaba yatawe muri yombi ari kumwe n'umwe mu bayobozi bungirije b'umujyi wa Kigali, bakaba rero ngo ari we bari bari kumwe nk'uko amakuru aturuka kuri imbuga nkoranyambaga za BBC abitangaza. Twihuse tukajya kubatanze ibitekerezo kuri ubu butumwa ribi yatanze ivuga uburyo Bamporiki akurikiranyweho ruswa ndetse akaba afungiye mu rugo. Abanyarwanda batanze ibitekerezo bagira bati, uyu yagize ati kuki afunzwe atarahamwa n'icyaha, murakeka ko yacika, ntabwo ari maneko muyizere, njyewe simba byumva rwose, sinzi icyo umuntu yakorera leta y'u Rwanda ngo yishime. Pe n'abantu nyine babatanga ibitekerezo byabo. Hari uwazanye ubutumwa Bamporiki yatanze ku itariki 14 z'ukwezi kwa Gashyantare 2020 yibutsa Bamporiki nyine ngo amagambo yatangaje yagiraga ati utahanuje ahunga bahinga inabaza irira ku miziro, igisiga cy'urwarurero kimenye inda, akamasa k'inkunguzi gashoka izindi zitashye, amahitamo ya muntu hari ubwo amuhitana, reka twizere ko amaherezo y'iwacu uyu azasoza neza kuko haguma amagara. Umugabo witwa Inosa ndagije Imana icyo gihe yamubwiye ati umugabo mbwa aseka imbohe, aho umugabo aguye urenzaho utwasi, agati gatoshye ugatega kamena na nyakanga. N'amagambo uyu Bamporiki yagiye atangaza mu bihe bigiye bitandukanye, abantu bagiye bakomeza kugenda bagaragaza. Uwitwa Samuel Beka we yavuze ati honorable Bamporiki cyangwa Dr. Medari mbavunguriyeho, ni ukuvuga ngo ababa batawe muri yombi akaba harimo ubwo Dr. Medari na Bamporiki, nk'uko uyu Samuel Beka akomeje kubitangaza. Nawe n'umwe mu bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane cyane Twitter bamaze kumenyekana cyane mu Rwanda. Abandi bagiye batanga ibitekerezo witwa Gitifu Mushinwa we yagize ati no agombe afungwe kandi yerekwe itangazamakuru, bitabaye ibyo njyewe ndandikira His Excellency Paul Kagame kubera icy'abandi bafunga we agafungirwa mu rugo. Aba ni abantu benshi bakomeje kugenda batanga ibitekerezo, yagize ati none se si we witangarije ko afite umutungo ugera kuri za miliyoni 300 avuye ku giceri cy'ijana, abafite ibihumbi 100 by'amafaranga y'u Rwanda bananiwe no kuyageza kuri miliyoni, se yabazi umubare wabo? Ahubwo bamubwire adusobanure uko yariye za ruswa kugera kuri za miliyoni 300 mutaramufata. Kong Slip yagize ati ese nta gakuru kwa Vice Mayor w'umujyi wa Kigali ko nawe bivugwa ko yafatanwe ibihumbi 600 ahantu muri hoteli? Ni ibintu abantu bakomeje gutangaza, ariko biragaragaza ko Vice Mayor w'umujyi wa Kigali nawe ashobora kuba ari mu bakurikiranyweho ibyaha bifite ubuhuriye n'ibya Bamporiki. Gusa ribu yo yakuyeho urujijo itangaza ko Bamporiki afungiwe iwe mu rugo. Turakomeza kugenda tubakurikiranira amakuru hafi, amakuru yose 5/5 y'ibijyanye na Bamporiki Dore. Mbibutse ko ataracyanwa muri gereza kugeza gatanya ubwo nateguraga iyi nkuru.